ndengo. Amandazi yanjye rero dore uko imbere aba ameze. Mwabibonye? Aba aryoshye, aba ari gukocagurika, ariko ugomba kwifashisha ako kunywa kugira ngo bitakuniga. Iyi ni ji ariko ikozwe muri mango. Ugira amahirwe maze ukabyara, jya ushimira Imana, kuko ni kubwayo si kubwawe. Ngaho ujye umenya indushyi, nduhoraho, n'uhoraho, n'uhoraho, igituro nkeneye. Nuca ingoyi z'akarengane, ugafungura umunyururu w'uburetwa, ukarwanya ubushikamirwe. Kristo Yezu akuzwe. Dusenge, turirimbe, ariko tunakora twirinda gusabiriza, twirinda abanyamasengesho bajya gusengera abantu bakabaka amafaranga. Oya, dusenge ariko tugire n'umwanya wo gukorera ingo zacu. Dusabirane rero, ugerageza aya mandazi aba aryoshye cyane. Kristo Yezu akuzwe.